Uwo bamwita Benimana Ramadhan cyangwa se Bamenya, wagaragaye mu ruhame ari kubyinana n'umukobwa w'ikizungezi, kahavuye bishimye bizihiwe. Reba sha, reba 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 abana ukuntu barya umuziki. Uwo mukobwa rero w'ikizungezi ni wa wundi, akaba yitwa Soleil, nawe akaba akina muri Bamenya, ari boss wa Bamenya muri Bamenya, ariko amazina yiwe yose akaba yitwa Orta Uwase. Abana barya umuziki. Ubu rero ntibamenya barimo barabyina, ubona ko bari bizihiwe rwose. Bamenya dore n'ishati yari yageze aho iratebezuka, amaburutera yakuramo ajugunya iriya, ubona ko ari ibintu byari biri bashate. Urabona ko rwose ari ibintu byari bimeze neza, bacinya akaziki baryohewe bameze neza nka bosi n'umukoresha. Ubundi buzima busanzwe Bamenya niwe bosi, ariko muri filime Soleil niwe uba ari bosi. Rero nk'uko nyine muri kubibona bari bizihiwe, bivugwa ko abafana bagiye bavuga ni rwose ahubwo tubonye ukuntu mumeze ubu ngubu munakundanye ntacyo byaba bitwaye, kuko rwose muraberanye, bigaragara ko mwazakora urugo ruryoshye rumeze neza ntawe ushidikanya. Yego yego kata kata muzika kata. Indirimbo rero irimo aho ngaho inyuma ntago nayikoresheje kubera ko amategeko ya YouTube ntabwo twemera kuba twakoresha indirimbo y'undi muntu umwe aho ngaho. Gusa ni indirimbo yitwa Farepa bari kubyina, murayizi, abantu benshi mwagiye muyibyina mu bihe bya kera n'ubu muracyayibyina kuko ni indirimbo itagiva kuri chart. Rero abafana bakomeje batanga ibitekerezo bavuga ko ngo bano babiri nyine baberanye bashobora kubana, ahubwo ngo save the date ni ryari cyangwa se igikwe ni ryari kugira ngo tuzagitahe, kuko ubona ko byari ibintu biryoshye rwose, babyina bakata umuziki, ahubwo wagira ngo ubukwe bari bitabiriye n'ubwabo, kuko wabonaga babwinjoyinga nk'aho ari ubwabo. Uyu mukobwa Oruta Uwase ndetse na Benimana Ramazan uzwi ku izina rya Bamenya muri filime, n'uyu akaba yitwa Soleil, babyina rwose. Na njye iyi video ntabwo ndi guhaga kuyireba, nawe uri kuyireba ndabizi ko utari bwigere uhaga kuyireba, ndabizi neza ako bari bizihiwe kweli. So rero uwo yari Bamenya na Soleil bagaragaye babyina rwose bahuje akanyamuneza. Ubwo mukomeze mwinjoyinge mureba ukuntu bari kubyina, babyina akavideo rwose biryoshye bimeze neza.